Mwiriwe mwiriwe umuganda wagenze gute ndabasuje cyane nizera ko umeze fresh aho muherereye hose mu mpande zose zigize uyu mugabane cyangwa se umubumbe dutuyeho. Nge ni Jimmy Pro kuva muri Level 9 Records. Harashize igihe kinini cyane mbasezeranyije ko nzabagezaho bimwe mu bikorwa dukorera muri studio uko tuba twaratangiye indirimbo y'umuhanzi kuva ku ntangiriro kugeza irangiye. Nari nabatangaje ko nzabagezaho indirimbo ya Deo Munyakazi twitabira umuganda, ari nawe uyu munsi mbazane kugira ngo murebe neza icyo kintu nari nabateguje nubwo habaye impamvu zitandukanye zituma kitazera ku gihe. Niba rero ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu ukaba ushimishwa cyangwa se unezezwa n'ibyo dukora, uzokora subscribe kugira ngo tujye duhorana umunsi ku munsi. Ushobora kanda like, washaka kubisangiza abandi ni kaze rwose ukora share, ariko nanone igitekerezo cyawe ni ingenzi kugira ngo ibyo dukora cyangwa icyo tubagezaho byose bijye bageraho neza. Iyi ndirimbo rero twitabira umuganda ushobora kuba uyizi, ushobora kuba warayibonye cyangwa se uyumva, ariko kandi niba atari ko bimeze ndaguha link muri description kugira ngo wongere uyirebe noneho neza witonze. Hanyuma ngiye ngo muri aka kanya nkaba ngiye kukwereka uko twayitangiye. Iyi ndirimbo twayikoze ahagana mu mwaka wa 2019, nyikorera muri studio cyangwa se igihe bwari ku bufatanye bwa Culture Empire na Level 9 Records. Tuyikora rero ari Munyakazi yaraje tubanza gucuranga inanga turayifata, nyuma ashyiraho amajwi. Nyuma gushyira amajwi twahamagaye abacuranzi twari dukeneye kugira ngo iyo ndirimbo iryohe bakora akazi kose. N'abatindi reka tubanza turebe gato akantu gato kuri iyo ndirimbo mwumva uko ikoze, hanyuma none ndagaruka mbereka uko twatangiye kuva kuri A kugera kuri Z. Stay in touch. umuganda abaturage wacu mwese nimuze twitabira umuganda. Mwiriwe umuganda wagenze gute, mbese mwawukoreye nge nari mugate. Mwabibonye rero, ariko se kugira ngo iyi video iboneke audio byari byifashe gute? Reka dutangire mbere kuko Deo Munyakazi yatangiye acuranga inanga na nyuma agakurikizaho gufata amajwi. Aye mwiriwe umuganda wagenze gute, ese mwawukoreye nge nari mugatenga gutunganya umuhanda watwawe n'isure, twahaciye imirwanyasure twawusoje dusabana.
hari igihe abahanzi tugira muri mood ya bien tukumva ibintu biraryoshye tukavibinga somehow, hari igihe tubikora mbere yuko dutangira indirimbo cyangwa se nyuma vibes zakomeje kutugumamo tugakubita reka mbacishemo akantu twanyujijemo. Ariko nongeye kukwibutsa ko niba wakunze ibyo dukora koko kandi like ubisangize abawe bose kugira ngo babone bimwe mu byiza tuba turi kubagezaho. Niba utarakora subscribe ni uburenganzira bwawe, niba wifuza kuba wagumana natwe umunsi ku munsi botira aho hasi ukandi subscribe na kandi kugira ngo buri kintu kigezeho buri munsi ube tayari guhita ukibona. Aha, nyuma yo gufata amajwi rero ku munsi ukurikiyeho twahamagaye abacuranzi batandukanye nkuko muza kubibona, hariho Deo Solvat, hakaba Dekilo kuri percussions cyangwa se twa tuntu tugoma twa, hanyuma twakurikijeho n'aba bassist babiri, indirimbo yacuranzwemo n'aba bassist babiri. Nyuma twasoje dukurikizaho witwa Habati kuri saxophone. Mubanze mukurikira gato turagaruka. Guitar.
Aha, reka rero ngushimire wowe wakomeje kubana natwe parti cyangwa se igice cyo gufata amajwi n'ibicurangisho cyose cyari kirangiye. Ubu igice gikurikiyeho ni cya mixing and mastering. Ubaye uri interested twakomezanya. Kuba atazi iyo ndirimbo rwose link iri muri description, mukandeho murebe neza ibyiza dufite, cyane cyane ya muzika yacu nyarwanda ishingiye ku muco wacu. Ndabakunda cyane, ngiye ari Jimmy Pro kuva muri Level 9 Records. Stay in touch, turi kumwe. Umuhanda watwawe n'isuri, twahaciye imirwanyasuri, twawusoje dusabana. Twitabire umuganda, abanyarwanda abanyarwandakazi, twitabire umuganda, ni igikorwa rusange, twitabire umuganda, gifitiye igihugu akamaro, twitabire umuganda, niwo nkingi y'iterambere, twitabire umuganda. Taifa letu, twitabire umuganda.
aye aye Niriwe umuganda wagenze gute mbese mwamukoreye njye nari mu gatenga gutunganya umuhanda wa kawe n'izu twahaciye imirwanya